icyo nasaba ni ukugira ngo amaso yanjye arebe n'amatwi n'amenyo nayo y'ibijigo yose yashizemo yagiye acikamo kabiri. Nkasaba rero niba leta ari nka ngombwa ko hari icyo yamarira, ariko cyane cyane ku maso. None se muzehe umaze igihe kingana iki urwaye aya maso? Uyu mwaka ni uwa kane. Uyu mwaka ni uwa kane. Ujya gutangira kurwara amaso se byari byagenze gute? Nagiye nararyamye ndi muzima, ngeze ubu ndicuye nsanga natumbaganye umubiri wose, mfite amabere nabyimbaganye, inkweto nambaraga zinanira kujyamo, yewe n'amapataro nambaraga yarananiye. None se ubu burwayi bwawe ubumaranye igihe kingana iki? Ubu burwayi bwanjye uyu mwaka ni uwa kane mbufite. None se muze ubundi uburwayi butaraza wari ubayeho gute? Narikoreraga imirimo uko bisanzwe. Uburwayi bumaze kuza ntabwo njya mva aha ngaha, mpava ari uko banjyanye kuryama cyangwa se bakanjyana kuri wese. None se muze utarahuma byari bimeze gute? Ntarahunga rwose nari umuntu sinzi ukuntu babivuga, hari mu kizungu bavuga figise. Nari umuntu wujuje ibyangombwa tutarahunga. None se mu buzima busanzwe ubu ngubu, ubuzima wari urimo mbere n'ubuzima urimo ubu ngubu bumeze gute? Mwese urumva ubwo ndimo ubw'iki gihe bwambereye nabi, ndetse nuko imbere y'Imana kwiyahura ari icyaha, nagombaga kwiyahura. None se muzehe ubu buzima urimo ubu ngubu ni iki wasaba leta kugira ngo ibe yagufasha? Aricyo cyane cyane aya maso yanjye niyo ngombwa, n'amatwi, ibindi rero byaba iby'Imana muri make. Byaba iby'Imana muri make. Uri kumwe n'umukecuru wawe? Turi kumwe. Ngira wivuga unavuga n'ubuzima mubayemo ubu ngubu n'uyu musaza wawe. Njyewe nitwa Sitefaniya Mukankusi. Urongera ku ijwi. Nitwa Sitefaniya Mukankusi. Umusaza wawe mubanye gute muri ubu buzima bwo kuba atabasha kuba yareba? Ntareba, nanjye kandi naramugaye. Namugaye amaguru. Amavi yanjye yarabyimbye, ndagira ngo ndatambutse nkahubuka nkikubita hasi. Amavi ni ibintu bimeze nk'ibibumba. Ubwo rero nkabaho ngaho kuva muri korona. Muri korona ubwo ni 2020. Nta hantu nari nongera kujya. Nese mukecuru byaje gute? Byaje amavi abyimba, nkajya numva ibintu bindya mu mavi, nicara najya guhaguruka bikananira, nkumva amavi yagagaye, nkumva ibintu birahurura mu maguru bikonje. Ubwo guhagurukaho bikananira, nkagomba gusa n'ukambakamba. Nkibera aha ngaha mu rugo. Nese mukecuru guturuka wenda tujye mu mateka ya 2020. 2020 ubwo bikimara kuza byaje gute? Ese byagendaga biza gute? Najyaga gutambuka ntumva ibintu birarabije mu mavi, nkikubita hasi. None se ibyo bintu byazaga gute? Byazaga numva bikonje. Wabaga ubireba se? Oya, numvaga bihurura mu maguru no mu matako, nkumva bikonje. Nkumva inyuma mu mugongo hararemeye, simbashe ubwunama, simbashe n'ubwunamo. Ngewe igihe mbimaranye maze imyaka 20, uyu ni uwa 23. Wese imyaka 23
ubu buzima bw'uburwayi bumeze gute? Ese ubundi ubwo burwayi bujya kuza bwaje gute? Twinjire mu mateka neza. byamfashe ndi mu nzira ndahubuka nikubita hasi. Ubwo yari mu we mwaka? Umwaka uwo ari wo ndabara imyaka maze mbifite ni 20, umuntu wa 23. ubwo najya ngenda nkumva simbishoboye, nkakoresha gufata inkoni naba ntafashe inkoni simbe namanuka. nko kujya kuri uyu mukobwa sinirwa ngiye rwose, kumanuka birananira. iyo no guturuka hariya ku muhanda ntafite inkoni ntabwo ngomba kugenda ntambuke ubone inshinguro nk'abandi. reka da ni guhinga ni ugukwisha iruhande rw'urugo byananira agataha. None se mukecuru, uyu ni umwaka wa 20 wambwiye ko aribwo bitangiye. Muri iyo myaka 20 mwari mubayeho gute n'ubu burwayi bwa muzehe atabasha kuba yareba? muzehe ahumye vuba, yararebaga agahinga akahira ubwatsi bwiwe. none nta kintu akora, ni ukwirwa yicaye hano gusa. n'umuntu aramunyuraho akajya mu nzu ntamenye uwo ari we. ubwo nta kindi kintu yabasha kuba yakora muzehe? ntacyo n'ibiryo bimuhaye aragira gutyo, wabona agafata ikiyiko ukabona arabimennye ubundi akacyubika. none akaba ari iki mwasaba leta kugira ngo ibe yabafasha? iyi leta ari wowe watugenera se nitwe twabyigenera? banyarwandakazi mukunda Gilbert TV, mboneyeho kubasaba ngo mufashe uyu muryango kuko ni umuryango uriho mu buzima butaboroheye, dore yuko ubu buzima barimo bubagoye, dore yuko bose banarwaye nta n'umwe ufite. n'amaso yanjye barayabaze nanjye sinarebaga. nawe ntabwo ureba? ntibayabaze se amaso? barayabaze. bayabaze nka ryari? muri uyu mwaka ushize. muri uyu mwaka ushize? ariko yarakize? ntabwo ndeba neza. umuntu uri mu muhanda singomba kumureba ngo umenye uwo ari we, no kugenda ku mugoroba ni ukugenda ndindagira. ariko ubonye ubuvugizi cyangwa ubonye ubufasha bwo kuba bakuvura byagenda neza wakongera ukareba? wenda nareba, none se ndi Imana ndabizi. ndetse mukecuru, akaba ari iki wifuza ko bagufasha muri ubu buzima, mu buzima ubayemo bwa buri munsi, yaba mu byo kurya, yaba mu mirire, ndetse no muri ubu burwayi bwa muzehe no mu burwayi bwawe? bafashe icyo bashatse, none se ninjye wabagenera wabibategeka? mu buzima bwo kuba ubayeho, nko mu byo kurya, mu byo kuba wagira nka sapoti, ese ni igiki wabasha kuba? ntiwamfasha akampa nk'udufaranga bakajya bahahira umusaza. turi kumwe n'umukobwa we, nawe reka agire icyo atubwira ku buzima bw'aba babyeyi be. njyewe uko mbona aba babyeyi banjye barambyaye, njye ntacyo nkibasha kuhakora, ariko mu buzima busanzwe bari bagifite uburyo bwo kubaho, uretse umusaza wahumye n'umukecuru akatakibasha guhaguruka. baba bonyine nta n'icyo bakwimarira no gupfa bapfa. amahirwe ni uko harimo umukobwa w'indushyi uhaba n'umwana we, naho ubundi badahari no gupfa babapfa. ubu si uyu ni uwahaguruka? uriya musaza se ni uwahaguruka? n'akajerekani ka 15 sinshobora kukajyana ni uwo mukobwa we w'indushyi n'umwana we ahicaranye. ahubwo agira uti umunsi bazaba barwaye nabo bazabaho bati nanjye ndi ikimuga nirwarira umugongo, baranzengereje mumaranye imyaka 30, nduzi ko ari 30. ubwo se wambwira ngo ikintu nzabamarira ni iki ngiki? none se ubwo iyo turebye neza ntabwo twasanga ari uruhererekane rw'uburwayi bw'umuryango? uruhererekane se gute? uyu yamugaye amaguru, umusaza yamugaye amaso,
njyewe ni amagufa y'umugongo, amagufa y'umugongo nayamugaye. Umwana wanjye w'imfura afite imyaka 3, namubyaye 9 kangahera, twahunze 9/6 mubyara 9/6. Amagufa atangira kundya afite imyaka 3 kugeza na nino saha. Ubwo se wambwira ngo njyewe ubuzima mba afite n'ububi? Ntabwo njye nta kintu nabamarira, nanjye iwanjye byarananiye, sinjya gupagasa ifaranga. Banshyize muri VUP ngo bakore ingarandi, n'ingarandi zarananiye kunama, ibyo ntabwo nabishobora. Sinajya mu murima wanjye ngo mpinga amabya 3, mfite akarima gato ariko nako karananiye kugahinga. Ubu n'umurare ubwo abandi bagiye guhinga ibishyimbo, njye se nzahinga ibishyimbo, nzabihinge se nta mbaraga nifitiye? Reka da, nta mbaraga nkigira rwose. None se mu wowe dore ko uhura n'ababyeyi bawe buri munsi, ni igiki wabasha kuba wabasabira muri ubu buzima barimo? Ariko se muri ubu buzima barimo njye nzamvugisha ukuri. Uyu musaza yakoreye leta, umuzungu, bamuha udufaranga twa pansiyo. Urumva icyo ntabwo nabeshya, njyewe ntabwo nzabeshya rwose. Uko twaba tungana kose, ariko ubwo abaturage bazi iki ko afite agapansiyo afata. Ubwo yari afite umukobwa w'umufasha mu rugo, n'umwana w'uwo mukobwa. Abo ngabo ni inyunganizi zabo mu rugo, urabona aba ntacyo bakwimarira. Gusa nzajya mbeshye, ubwo se bameze nkanjye uba njyenyine? Oya, ntabwo bameze kimwe. Nta kindi kintu mbona, kuko burya niyo leta ijya gufasha umuntu ihera ku kindi kintu udafite. Nko mu byo ubona badafite muri ubu buzima ni nk'ibiki? Neza ikintu, amafaranga wenda nk'aba ngaba uko babona, nk'uyu mukecuru ntahaguruka, urabona ukuntu yabaye yahinamiranye, siko yari ameze. Uriya musaza yirwa yicaye hariya. Nk'ubwo wenda ari nk'ibintu leta yakoze, yabakorera ubuvugizi, nk'uno mukecuru ikagira ikintu imugenera mu bakecuru, nk'uriya musaza nawe ikagira ikintu imugenera mu basaza, kuko nta kintu bakimariye. Ntacyo urebye mu buzima barimo, burakomeye cyane, bari mu buzima bushaririye. Reba uyu mukecuru yarashaje, reba uriya musaza yarashaje, uko umureba na kiriya kibando niko bahora, nta kintu ntajya bahariye. Gusa wambwira ngo ntago. Ese iyo agikeneye nko kuba yahaguruka hano bigenda gute? guhaguruka agira ngo afite ikibanda kigira gutya, akumva ahantu ari bukandagire, burya nta nubwo ahumva amaguru, ahubwo umutima niwe ugenda ushishoza, akagenda ashishoza areba. Naho we ubwe ntacyo yabasha no kubaho ngaho. Buriya umutima niwo mubi, umutima niwo wumva, naho amaso ye yarangije guhuma kera. None se arajya kwa muganga bakamukorera ibizami bagasanga shwi atazava aho ari. Urumva ubwo se wambwira ikintu azimara n'iki? None se aheruka kwa muganga ryari? Mubaze, warabizi. Mwegereza ku ka mikorofone kugira ngo twumve uwo mukecuru. Ngo n'ubu muri uku kwezi gutaha arasubira Bishenyi. Ubu ni ukuzajya kuzana tarasiferi i Remera, kuko iyo yajyanaga yashaje. Ntabwo yasubirayo atajyanye tarasiferi ivuye i Remera ngo bagire icyo bamumarira. Yakwivuza 100%. Imiti dushyiramo bayikura Bishenyi. None se iyo miti mubona hari ikintu imumarira? Mbona nta kimara. Mbese ko bitiyunguraho ngo tubone nibura yavuga ati ndava aha ngaha ngere hirya hariya inyuma y'urugo, gusa wavuga ngo imumarire. None se iyo muzehe avuye hano agiye kwivuza n'undi umujyana, ese ubuzima bwa ngo Bishenyi buba bumeze gute? Umuntu umujyana ni umwana w'umusore, akamuvana hano mu rugo akamugeza ku muhanda, bagafata moto zikabageza Bishenyi, no kugaruka bikaba kwa kundi. Ese yamujyana akagera Ibweramvura ku mihanda 2 n'amaguru? Oya, ntabwo yagerayo. Nta hantu ajya.
ubu yirirwa hano paka gusa? Yirwa hano kuva mu gitondo bukira akahava agiye kuryama, ejo mu gitondo nka 3 akongera akaza akicara ahangaha kugeza nimugoroba nanone nta hantu ajya. None se mukecuru nawe ukaba ari iki wasaba ubana n'uyu musaza uko bwije n'uko bukeye? None se ubu nabigenza nti leta niyo yamugenera nanjye ikangenera. Ku mikorofone gasubiza uwo mukobwa wawe. None se mubyeyi uba ubona amaherezo ubu badafite undi muntu babana nawe no gupfa bapfa uretse ko nyine bafite umukobwa wananiwe inzu windushye aho ngaho akaba afite n'umwana, ariko ubundi no gupfa bapfa. wese arahamara iminsi ingahe? uriya se wamubara ngo arahari? Oya ntabwo wamubara. Mu gitondo n'umushaka kumva ngo yagiye. Si uko se ubwo ni ukuvuga ngo wenda nyina niwe ndeberezi y'aba ngaba nta wundi. Ariko nawe ubwo arwaye nyina wabo umukobwa wabo urabona hari ikintu bamara ba? Oya nawe kugisha ukuri urareba urabona baba bakwimarira iki? Nta kintu bamara. Tukaba tuboneyeho kubwira umuntu wese waba ufite icyo yafasha uyu muryango, kuko ni umuryango uriho mu buzima butoroshye nawe ugoye. Ubundi ubungubu aba ngaba aho bageze muri za nkunga za leta, leta yakagombye kugira ikintu bamarira. Ese ubuyobozi bw'umudugudu bibuvuga iki? Umuyobozi ariko umudugudu areba ibi ngibi reka muhiye mikoro mukecuru tumwumve. Bigeze kuza bandika abantu bamugaye, bagiye kuvuga ngo ntabwo namugaye ngo njyewe ndi muzima, kandi urebye ukuntu amavi yanjye ameze amavi yanjye mfashe mbanze mukecuru murabona ko no guhaguruka ni ibintu bigoranye. Uwagira umutima wa kimuntu yamufasha kuko ariho mu buzima butamworoheye. Banyarwanda ndabinginze bakunda Gilbert TV, ubu buzima bwose uyu mubyeyi arimo ntabwo bumworoheye kuko ni ubuzima bugoye cyane. Murabona ko n'aya mavi ye yaba afite ikibazo. Banyarwanda dore ko bimugoye muri iyi minsi arimo, akaba aboneyeho kuba yasaba umuntu wese wagira icyo amufasha kuba yagira icyo akora. Njye mwari muri kubana Nitufitimana Gilbert. ariko ubundi buretse kubeshya wa mugani wa leta izafasha abantu. Nk'ubu ngubu ndi mu nzu yagize na gitifu umurenge yarahageze, araza abona ibiti byaguyemo imbere ndanyagirwa arigendera, kandi simbasha gukorera ayo mafaranga. Wambwira ngo umuyobozi we araza agakora iki? Ntiyaraje kunyaka mituweli. Gitifu yaje aje kukwaka mituweli? baje kumbaza mituweli, kandi iyo mituweli baje kumbaza njyewe ubwanjye nari mfite umuterankunga ndihe mbere, nahoze ndihirwa mu cyiciro cya mbere mu bantu batishoboye. Ibyo cyo kora bageze aho babikuraho, babikuyeho mbona umuterankunga andihira akantangira mituweli. Ngiye kubona mbona abagitifu baraje ngo baje kureba mituweli. Ntabwo ni munyaka mituweli mutarebye no hejuru mu nzu ahomba. Iyo ubona ntagira inzu yo kubamo uza kumbaza mituweli. Abandi batishoboye barubakiwe, ngiye nasigariye aho ngaho. Ubwo se babonaga ninde wanze gukora ibyiza abandi bakora? Waramubonye? Oya nawe. Ninde wanze kumera neza nk'uko abandi bameze? Bampaye akazi ko mu ngarani. Ako kazi ko mu ngarani sinjya mbasha kunama, ndunama amagufa akarekana. Ayo magufa niyo nzajya kwirirwa nunamishije mu ngarani. Njye baranakampaga nkagaha n'abandi ngo nikorere bakihemberwa, kuko n'ubundi abo bana bayahembwaga. Umwe yari umwana utagira ise na nyina, nkareba nawe nkabona arandagaye, amubwira ntigenda nawe ukore. Cyokora yampaye isabune nkayafata da ariko ndakijyanira, njye ntabwo nzabeshya, nzavugisha ukuri mwene gashabiza. Ubwo akajyana
ubwo rero baje kunyaka mituweli basanga inzu yanjye hejuru birasamye birarangaye, imvura iragwa ukagira ngo ni mu ijuru. ubwo rero wa muntu we yakumbwirije akazi byararangiye. banyarwandakazi ndabasezeranya yuko sindi umukecuru wo kumugara, namugajwe n'umubiri wanjye, ubundi nakagombye no gukurikira nanjye nkabaho, ariko ubuzima bwaranze naje kwirirwa bavuga ngo barabafasha. ubu se reka nkubaze, ubu rero ugasanga mfite nk'imyaka ingahe kuba ntabasha kubaho neza, ariko byaranze. Amagufa y'umugongo, reba ni abana 2 nabyaye bonyine, ariko amagufa ugeze aho ndimo kuvuza induru. nta muganga utaranteye inshinge, nta binini ntanyweye, bariya bo kuri momo bampaye imiti turavugana, byose byaranze. ubwo se nzakora iki njyewe? reka tubwire abanyarwanda yuko nawe tuzagusura mu rugo kugira ngo uwagira umutima wa kimuntu nawe azagufashe. ariko uzuguna amagufa y'umugongo aryana. yewe we nta n'iki. ubu wamenye ko nahoranye ibiro 60. kugira ngo tuzereke abanyarwanda uko wahoze, ndabasezeranya yuko tuzaza kugusura iwawe muri iki cyumweru. reka njya ku munzani nkagira ibiro 80. ubu nagiyeho nsanga mfite ibiro 50. ubu ufite ibiro 50 byonyine mu biro 80. ubu se ni ubundi buzima. tuzaza kubwira abanyarwanda. buriya n'umuyobozi yangeze imbere aje kunyaka mituweli, numva namukubita iyo ndebye ubuzima nahozemo. ubundi se ndivuza. ugomba kwivuza dore yuko oya ndivuza iki, reka nkubwire. mu gihe ngezemo nta nshuke nkifite. ubu niyo napfa aka kanya nta gitambambuga naba ntaye. ubuzima narangije kubuhara. urumva narangije kwihararukwa kuko nta buzima bundi ntacyo nkibasha kwimarira. reba aho umuntu abona abandi bajya gukorera amafaranga, wakakunanira ukabaho nabi. ninde muntu washatse kubaho neza nabi afite ubuzima? baramubonye. njyewe ubwanjye nagiye gusaba ikiraka ahantu, ikiraka naragikoze, amafaranga bayahaye undi muntu mu nzira ngo ntazasubirayo kuko bari babuze icyo nakoze. ubu reka nkubwire, mu buzima ndimo mfite n'aho nashakiye mu Ruhengeri, isambu yabo ntiyananiye kujya kuyaka kubera ubukene bwo kutishoboye. uwo mwana nabyaye se sinyandagaza. bene wabo ntibarya kuko ise yapfuye bidafite gikurikira, nabo barabirya. ese babirya ari uko nsetse? uwo mwana se ntiyandagaye? ihangane mukecuru, bibaho mu buzima. ubu se ntibarya bishimye? kandi umwana wabo yandagaye bitwa ngo ni abakirisitu. ubwo se nzakora iki? mukecuru ihangane, hari igihe Imana ireba abababaye bari yarageze no kuba nkiriho ni ukubera Imana. ese yajyaga ambwira ati ndapfuye ariko nta mwene mama uzanderera, ati byose bizakujya ku mutwe. ubu se bingiye ku mutwe mfite aho mushyira, si ukwandagara. ubu se najyayo bakandeba n'iriho muri iyo myaka. ubu se bazi yuko ise wabo nubwo yaguye Kongo bavukanye, ariko ubu yitwa umwana w'iki, w'indara w'ikiriro, kandi bitari bikwiye. barabyigabanyije. ubu kongera kugira ngo asubiremo aba umwana byagorana kubera inda mbi yateye. ubu se noneho data wiyagira inda mbi baba bahiye. ihangane mukeye, baba bahiye. ihangane. ariko si uko bizahora, hari igihe kizaba ngombwa nawe bamubwira bati genda ujye kwa so. ntawe nabyaye mukena narahamwe. reka tubwire abanyarwanda yuko tuzaza no kugusura iwawe kandi ukomeze wihangane. ariko muzaza kunsura pe, n'Imana irabizi. ubumuga bwanjye si ubw'ejo bundi. bumaranye imyaka hafi 30. amagufa yararekanye. reba kugira ngo ubundi baravuga ngo umuntu umugara n'uwabyaye abana benshi ngo ni ibiki n'imbagwa ni iki, ariko ubuzima ni bwanje. hari igihe njya ndyama nahindukira nkumva amagufa arimo kugira gutya,
havuze induru ntimana yanjye wifata abantu noneho nkabona burakeye. Okay, mukecuru reka tubwire abanyarwanda yuko tuzaza kugusura nta joro ridacya n'iryo ku bwa Nowa ryarakeye. buriya imana idufite mu biganza cyane rwose kandi Imana izagira icyo ikora. Uwiteka tureba n'amaso y'imbabazi ntabwo yita ku byaha byacu ahubwo yita ku gutaka kwacu kandi izabikora ndabyizeye. wowe arya njya abwira Imana nti Mana nkuzamura icyubahiro kuba bwakera amahoro. Ntiburije tugeze mu ijoro ry'icuraburindi aho umwanzi Satani yishimira, ariko Mana niba ukera amahoro ndongera ashima izina ryawe. Reka tubwire abantu bose bakunda Gilbert TV, nimero yawe se we turaza kuyibona gute? Umuhungu wanjye niba ugira telefone, njye nta telefone ngira wambaye. Ubwo ngubwo uzayandika ahantu umunsi naje kugusura iwawe tuzayitanga. Zana hano